Good morning, good afternoon, good evening, my people. Today I'm coming to help you if you are afraid to speak in English. Uyu munsi nje kugufasha niba ujya utinya kuvuga icyongereza. Are you ready? Let's start. Uriteguye? Reka dutangire. I'm afraid to speak English. Ntinya kuvuga icyongereza. Listen carefully and then repeat after me. Nyumva neza witonze, urajya usubiramo nyuma yanjye. Let's start our lesson. I feel afraid to speak in English. Numva ntinye kuvuga icyongereza. When I try, I make a mistake. Iyo ngerageje nkora amakosa, cyangwa se igihe ngerageje nkora amakosa. People may laugh at me. Abantu bakanseka. I know some English words. Nzi amwe mu magambo y'icyongereza. I know some English words. I can say small sentences. Nshobora kuvuga interuro ngufi cyangwa se interuro nkeya. But I feel scared when I talk to others. Ariko numva ntinye igihe ndi kuvugana n'abandi. I think my English is no good. Ntekereza ko icyongereza atari cyiza. My words come out slower and sometimes I say the wrong thing. Amagambo yanjye aza gake asohoka kandi rimwe na rimwe nkunda gukora amakosa yo ndi kuvuga. Sometimes I don't understand what people say. Rimwe na rimwe ntabwo numva ibyo abantu bari kuvuga cyangwa se nsobanukirwa ibyo abantu baba bari kuvuga. This make me nervous. Bituma numva ntatekanye. This make me nervous. I stop speaking and stay quiet. Ntangira guhagarika kuvuga, nkatangira guceceka. I want to speak but my fear stop me. Mba nshaka kuvuga ariko nkagira ubwoba nkaceceka. I know that to learn I must try. Nzi yuko ngomba kwiga kandi nkagerageza. If I make a mistake, it is okay. Niba nkoze amakosa nta kibazo. Mistake help me learn. Amakosa mfasha kwiga. Everyone make a mistake when they start something new. Buri muntu wese akora amakosa iyo ari kugerageza ikintu gishya. I can listen to English song and watch movies. Nshobora kumva indirimbo kandi nkanareba filime z'icyongereza. This will help me learn more words. Ibyo bizamfasha kwiga amagambo menshi y'icyongereza. I can also talk to my friend who knows English. Nshobora kuvugana n'inshuti yanjye izi icyongereza. They can help me when I don't know word. Ibyo bizamfasha igihe nzaba hari amagambo ntumva. I will speak more every day. Nzavuga amagambo arenze buri munsi cyangwa se menshi buri munsi. I will use a simple word first. Nzakoresha amagambo yoroheje n'intangira. Slowly I will get better. Gake gake bizagenda neza. I want to feel confidence and not worry about mistake. Nshaka kumva nifitiye icyizere kandi simpangayikire amakosa. Speak English is hard but I will never give up. Kuvuga icyongereza biragoye ariko sinzacika intege.
I want to be brave and try. Nshaka kugira umwete kandi nkagerageza. One day I will speak English well. Umunsi umwe nzavuga icyongereza neza. I will feel proud of myself for trying. Nzumva ntewe ishema nanjye kubera kugerageza. Thank you for watching this video. If you want to speak in English, you have confidence. These tips, it will help you. I love you so much. I hope I will see you soon. Don't forget to subscribe, share and comment and like.